Hello, Neva, Esther, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Nk'ibisanzwe, abantu mpora mumbaza ngo: "Ko Esther, ko tubona uberwa, tubona wambara neza, uhahira hehe, ubigenza gute?" Twagiye ni muri CHIC, umuryango wa ruguru kuri G6. Ubu turimo turajyayo, mukomeze murebe ahantu unyura winjiriye kuri G6, ukinjira ugakomeza imbere umurongo umwe, urabibona banaberewe. Imana iba yabikoze, ariko nta handi ngira mbereke umuntu dufatanye gahunda. Iyo ugeze hano, ureka ntujya iburyo, ntujya n'ibumoso, ukomeza ukomeze droite, ugakomeza imbere, ujya ahantu hari icyapa cyanditseho Irembo, ugakomeza imbere, ugakomeza, hari ahantu ku ruhande ku kuboko kw'ibumoso. Iyo uhageze hari ibintu byiza abamama mukunda kwambara. Muramumbaza ngo: "Esther, ko wambaye neza, turangira umuntu ujya ukwambika, tongera n'ujya ushopingira." Tugiye kugenda, mwebwe munkurikire, murebe ahantu ninjira. Aho hantu muri kuhabona. Iyo ubishatse winjira kuri uyu muryango ubanza, wabishaka ugakomeza na hano hari undi muryango mwabibonye, ukaza. Mwese mbahe karibu. Umve, hari ibintu ndabibakumbuje, abamama mukunda kwamama mukaberwa. Dore Noheli yaje, Bonane yaje, abakobwa hari ikintu cyitwa inkweto nziza, amasakoshi meza, imyenda myiza, mbese wowe ngwino tukwereke uko ugomba kwambara ukaberwa. Iyo wambaye neza uri umumama uba usa neza, iyo wambaye neza ubona bimeze neza. Nimuze rero tujyane, twinjireyo, turebe ibintu bihari ukuntu bimeze. Ikintu mukunda, icyo mushima, mwebwe mutegetswe kumbwira muri comment ati: "Esther, uyu mwenda ko twawukunze ugura angahe? Ibintu bimeze gute?" Murabona twagiye. Reka mbanze rero, he kambanze mbereke. Tugeze ku kintu cyitwa amabubu. Mana yanjye, si ubu ndabiherahera. Iyo ubishatse, urabona ibi, aya mabubu arahari meza. Tugiye kuramba kugira ngo turebe. Kereka niba mudashaka kwambara, muzavuge ngo Esther ntabwo yatwibiye ibanga ry'ahantu ibintu biri byiza, biri smart. Dore nk'ubu murabibona, uyu mwenda ni umwenda mwiza cyane. Iyo ubishatse, ubu uyu nguyu gutya, uyu ntabwo udoze, aba ari tissé. Wowe ushaka gutwara ikidashonye, noneho wowe ukazishoneshereza. No kwa mama b'abasilamu, dore gafite n'umujitandiyo, cyangwa n'undi muntu uwo ari we wese uba wumva ashaka gutega, yatega, nta kintu bitwaye. Mbo noneho hariho, reka nze mbereke sample y'ibidoze ukuntu bimeze. Hewe sha, Mana yanjye, hano kwa Mariserine niho ibintu bibera. Aha kwa Mariserine, sha, Mariserine mu mwatureho umugisha, aba yamenye ko abamama bagomba kwambara neza. Murabona nk'urugero kino ukuntu kimeze, mwakibonye? Ubona ko ni igikanzu cyiza, bubu nziza ibera abamama. Umumama uwo ari we wese yacyambara, ubaye uri munini, waba uri mutoya, nta kibazo, uracyambara kandi rwose ukabona ko uberewe. Noneho iki ni igikanzu wambara hano ku mpande, urabona ukuntu hameze. Iyo ushatse urahafunga cyangwa ukahareka, kuko haba hanarimo. Kambereke ikindi kintu kiba kirimo. Oh, nta kibazo, haba harimo n'igitenge ukenyeramo imbere. Sha, ndababwiye, icyo cyambara imbere, kiriya ukagishyira inyuma. Noneho rero si ibyo gusa, hano hari ikintu cyitwa imyenda myiza, ama color yose barayafite, byaterwa na color wowe wumva ushaka, color wowe waba wumva ushaka, nta kibazo, biterwa n'amahitamo yawe cyangwa. Bikavana na goût y'ikintu ukunda. Hari umuntu uvuga ati: "Ngiye ko ndi urukara, nakwambara uwuhe?" Undi ati: "Mbese ko njye ndi inzobe, nakwambara uwuhe?" Dore abamama, ubu ndi kuba mama. Dore nimurebe imyenda myiza, imyenda isa neza. Reba ukuntu waba uberewe kuri Bonane, waba wambaye neza. Rega ntabwo abantu bambara neza kuri Bonane gusa, n'indi minsi yose urambara. Mbo dore hano hari amasakoshi meza y'abadamu, wabishatse wajyanisha nka sample. Hari na tuno tw'abantu bakunda kuba b'amarraine cyangwa bakunda utugoye dutoya, ubona ko iyo ubishatse urajyanisha. Sha rwose mbahaye karibu, mugomba kuza. Iyo uje gutya ubona hari inkweto kandi ku biciro byiza, ntiyabibagiwe. Hari n'andi makanzu yandi y'abadamu meza, biterwa n'iyo wowe wumva ushaka cyangwa iyo wahisemo. Icy'ingenzi ni uko buri muntu wese uhageze yisangamo uko yumva abishaka. Ntiyanabibagiwe, yabitekereje bitewe n'abantu bakunda gukenyera, bakunda ibitenge. Dore n'ibitenge ngibi birahari, turabifite. Byaterwa n'amahitamo yawe. Amahitamo yawe yatuma ugura igitenge cyangwa ukagura bazin cyangwa ukagura sakoshi. Dore ngibi ibitenge byiza rwose, muze mwambare muse neza. Dore kwambara neza byica abadayimoni. Mu gihe Imana yatanze umwanya, jya ubyambara kugira ngo Satani abone yuko atavugirije iki impundu kunesha. Noneho hano naho hari andi makanzu nayo meza, murayabona ari ku biciro byiza, ntabwo bihenze rwose. Uyu mama yakoze ikintu cyiza, avuga ati buri muntu wese ajya yisanga mu cyiciro cy'ubushobozi Imana yamuhaye. Reba nk'iyi kanzu, ni ikanzu nziza, ni umwambaro wambara bakavuga ati: "Vraiment, tubwira ahantu wahahiye." Nta handi rero waza guhahira, ni hano muri CHIC kwa Marceline. Winjiye muri G6, uhita ukomeza uko nabiberetse, uhita ubona ahantu iyi myenda ibiri, bakakwakira. Tuza gushyiraho nimero za telefone kugira ngo uzayoba cyangwa uzashaka kugira ikindi abaza azakibaze no muri comment. Utegetswe ko kubaza ngo uyu mwenda nawe ugura angahe, cyangwa ugahamagara kugira ngo bakubwire uko ugura. Mbese naho waba uri bikunda twawukugezaho, nubwo waba uri i Cyangugu, nubwo waba uri i Bugande, nubwo waba uri muri Amerika. Inshuti zanjye ba mama mwese, abari muri Amerika, abari mu Rwanda, abari Australia, abari Bujumbura, ndabazi, mve ndabizi ko mukunda ibyiza. Nimuze hano rero mutubambike kwa Marceline. Ushaka kumuvugisha akabikoherereza, nanjye wamvugisha tukavugana, nkaba nanjye nabikohereza bivanye n'ahantu uri, nta kintu bitwaye. Ndaje mu kanya nambare iyi kanzu, murebe ukuntu mama uyambaye aba asa neza. Oh, dore murabibona hano hari ibintu byiza, amasakoshi, hari inkweto bijyanye, hari amabazin, hari amakanzu, murabibona. Mbo urakomeza mubona ko, ureba ukuntu iyi kanzu ari nziza. Ubwo kwa wambaye utyo utaberewe, waba uri mama, big mama. Na big mama twabateganyirije n'abantu bakiri batoya, nabyo birahari. Mugomba kuza mukambara mukaberwa neza, mukajyanisha, ibintu bikaba bigize gute, ibintu bikaba biryoshye. Amasakoshi meza, inkweto nziza, amakanzu mwayabonye yo nayaberetse, arahari na hariya hari ayandi, na hano rwose nimuze muhashye. Rero hari abantu bajyaga bambwira muri comment ngo wazatwetse, ngo wazaduhaye nimero z'umuntu ngo ukwambika. Najyaga mbahereze nimero mugomba kumuvugishaho. Tugiye gutanga nimero, noneho mujye mumuhamagara, mumubaze ibiciro mushaka kumenya, mumubaze, munamubwire imyenda mushaka ari iyihe. Ushaka kuvugana nawe wamuvugisha kuri nimero 0782979277, 0782979277. Mwamuvugisha kuri iyi nimero, no munsi turaza kuyishyiraho, uzifuza kuvugana nawe azamuvugisha. Ndabakunda. Ibindi bindi duhurire hehe? Muri comment kuri Eva Esther, inshuti yanyu. Nshize ijambo ry'Imana, ndabakunda, urukundo cyari rwa rundi kandi ruzakomeza rwiyongere. Sawa, mbahorane.